Bene data muri Kristo Yesu, twongeye gusangira ijambo ry'Imana dusanga mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka igice cya 17. Turahera ku murongo waho wa 11 tugeze 19. Twongere dusome ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka igice cya 10 umurongo wa 23 kugeza 27. Twumve icyo Imana ivugana natwe. Dusome mu izina rya Yesu. Yesu akiza ababembe 10. Nuko bari mu nzira bagiye i Yerusalemu, anyura hagati y'i Samariya n'i Galilaya. Akigera mu kirorero asanganirwa n'ababembe 10 bahagarara kure, barataka cyane bati, Mutware Yesu, tubabarire. Ababonye arababwira ati, nimugende mwiyereke umutambyi. Bakigenda barakira. Umwe muri bo abonye akize agaruka ahimbaza Imana n'ijwi rirenga, yikubita imbere y'ibirenge bye aramushima, kandi we yari Umusamariya. Yesu aramubaza ati, ntimwakize muri 10? Babandi 9 bari he? Nta bandi bagarutse guhimbaza Imana keretse uyu munyamahanga? Kandi aramubwira ati, byuka wigendere, kwizera kwawe kuragukijije. Turakomeza no gusoma mu gice cya 10 ku murongo wa 25 kugeza 27 mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka. Umugani w'Umusamariya umunyembabazi. Nuko umwe mu bigisha amategeko ahagurutswa no kumugerageza ati, Mwigisha, nkore nte kugira ngo ndagwe ubugingo buhoraho? Nawe aramubaza ati, byanditswe bite mu mategeko? Ikisomamo ni iki? Aramusubiza ati, ukundishe Uwiteka Imana yawe n'umutima wawe wose, n'ubugingo bwawe bwose, n'imbaraga zawe zose, n'ubwenge bwawe bwose, kandi ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Bene data, turagira dusangire ku ijambo rivuga ngo ese gushima Imana buri munsi ni ngombwa? Mu buzima bwacu gushima Imana buri munsi ni ngombwa. Hano turabona inkuru y'abantu bari barwaye ndetse n'ababembe 10, kandi muri abo bose bakorewe ibitangaza. Muri abo bose nta n'umwe wavuyemo utarabonye igitangaza Yesu yamukoreye. Ariko nyuma yo gukorerwa igitangaza, mu gushima bose ntabwo babonetse. Wakibaza ngo 9 bagiye he? Hano biratwereka, Bibiliya iratwereka mu bantu 10 biragaragara ko bose ibitangaza byabageze, ariko umwe niwe wagarutse gushima Imana, wagarutse guhimbaza mu bakorewe ibitangaza bose. Kandi biragaragara abantu bari bafite ikibazo gikomeye, abantu bari bakeneye guhura na Yesu, abantu bari bakeneye kubona Yesu, abantu bari bakeneye guhura n'Umwami Yesu kugira ngo abakure mu kibazo bari bafite kandi kibagoye. Kandi Yesu yarabyubahirije, Yesu yarabikoze kandi abagirira neza. Ku murongo wa 14 ababonye arababwira ati, nimugende mwiyereke umutambyi. Bakigenda barakira ako kanya. Ni ukuvuga ngo ntabwo byoroshye, kubera ko ngira ngo umutambyi niwe wagombaga kuduhuza n'Imana. Ni ukuvuga ngo Yesu aravuga ngo nimugende mwiyereke umutambyi, kubera ko umutambyi yari afite ububasha. Aho tutabasha kugera, umutambyi yari atugereraga. Noneho akimara kuvuga ngo nimugende mwiyereke umutambyi, ba bantu barakira, ba bantu babona imbaraga, ba bantu bakira ibibembe. Bakigenda uwo mwanya biragaragara ko ntabwo byatinze, ntabwo byafashe igihe kirekire, rwose igitangaza cyarakoretse kuko Yesu yategetse, kuko Yesu yabivuze, kuko Yesu yamaze kubitangaza kandi akabibwira umutambyi. Ba bantu bakigenda barakira. Umwe abonye akize agaruka guhimbaza Imana, agaruka gushima. Twongera tukibaza, ese gushima ni ngombwa? Ese gushima buri munsi ni ngombwa? Ese mu buzima bwa buri munsi gushima ni ngombwa? Igisubizo kirahari. Nk'uko tubibona, gushima ni ngombwa. Gushima Imana ku by'Imana yadukoreye ni ngombwa, ndetse ni buri munsi, ndetse ni buri gihe, ndetse ni buri mwanya. Dukwiye kubikora buri munsi, kuko buri munsi tubona ibitangaza Imana idukorera. Buri munsi tubona imbaraga z'Imana, tubona ibimenyetso Imana idukorera, kandi Imana iradukunda. Buri munsi ni ngombwa gushima. Ni ukuvuga ngo ba bantu 10, umwe muri bo niwe wagarutse gushima, niwe wagarutse guhimbaza Imana, niwe wagarutse kuramya Imana, ndetse
byari bimurenze, yikubita imbere y'ibirenge bya Yesu ndetse aranamushima. Ikindi kigaragara ni uko yari umusamariya, yari umunyamahanga, yari atandukanye n'abandi, ubwoko bwe yari umusamariya, ariko agaruka gushima, agaruka guhimbaza Imana nyuma y'igitangaza. Kandi nanone biragaragara ko aba bantu 9 nibo bari kubanza gushima, kuko nibo bakagombaga kugaragara kubanza gushima. Wakibaza impamvu uyu musamariya yaje mbere agashima ari n'umunyamahanga, abandi 9 Yesu arabashaka arababura. Arabaza ngo ko abakorewe ibitangaza, abakize ibibembe bari 10, none ndimo kubona umwe, abandi 9 bagiye hehe? Arongera arabaza ngo nta bandi bagarutse guhimbaza Imana, nta bandi bagarutse gushima, ko abakorewe ibitangaza ari benshi, abandi bagiye hehe? Ni ikibazo nawe wakibaza, kubona abantu batabarwa ari benshi, bakagirirwa neza ari benshi, ariko gushima, umwanya wo gushima ntubashe kubabona. Nawe wagira ikibazo, nawe wakibaza byinshi. Noneho abakora ibitangaza ni benshi, ariko wagarutse gushima ni umwe. Yesu rero aramubaza ati ntimwakize muri 10? Babandi 9 bari he? Yesu yabajije mugenzi wabo bari kumwe, bari hehe? Arimo abaza mugenzi wa babandi 9. Ni ukuvuga ngo kuko niwe yari aruzi, niwe yari kubona. Ahari ukibaza ngo ese abandi ntibumvaga ibitangaza? Ese abandi ntabwo babonye ibitangaza? Ese ntibyabagezeho? Atangira kubaza wa musamariya. Arongera abaza ngo nta bandi bagarutse guhimbaza Imana keretse uyu munyamahanga? Kandi aramubwira ati byuka wigendere, nta rubanza ufite, ibyawe wabirangije, ibyawe wagombaga gukora wabikoze. Ariko Yesu yibaza ikibazo, ko abakize bari 10, hakaba hagarutse gushima umuntu umwe, abandi 9 bagiye hehe? Kandi turagomba gushima Imana buri munsi ku bitangaza Imana idukorera, kubera ko turibuka izi nkuru muri iki gice cya 10 ku murongo 25 mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka. Tubona umugani w'umusamariya w'umunyembabazi. Turabyibuka cyane igihe uyu muntu yagwaga mu gice cy'abambuzi, baramukubita bamugirira nabi. N'ubundi umusamariya yaje kubahinguka, kandi tubabonamo ko hari umutambyi, hari n'umulewi, abo bose bamutambukaho. Umulewi aramutambuka arakikira arigendera, umusamariya nawe nuko arakikira arigendera, ariko umusamariya amunyuraho akora icyo agomba gukora. Ariko umulewi, umutambyi, abo ngabo ari umutambyi yamunyuzeho arakikira arigendera, umulewi amunyuraho arigendera, ngo ariko umusamariya we ngahageze yakoze icyo agomba gukora, amuha ku bushobozi yari afite, ndetse abasha no kumugeza kwa muganga, sigatanze n'isezerano ko ibyamusigiye nyuma y'ibyo bazakoresha birenze ku byamusigiye nagaruka azabasha kubyishyura. Aramufasha, noneho amukora ibyo agomba gukora. Ariko hano ku murongo wa 27 aramusubiza ati ukundisha Uwiteka Imana yawe n'umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'imbaraga zawe zose n'ubwenge bwawe bwose. Ngira ngo tubona amategeko agabanijemo ibice 2. Atukundisha Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'imbaraga zawe zose n'ubwenge bwawe bwose, irindi ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Hano ni ukuvuga ngo hari ibyo Imana yaduhaye. Ubundi hariya haragaragara kiriya kibazo cyabajijwe bari abantu 9 batagarutse gushima. Birashoboka bashobora kuba batarasobanukiwe ibitangaza bakorewe n'uburemere bwabyo nuko bingana, ariko ikindi bashobora kuba batarasobanukirwa gukundisha Uwiteka umutima wawe wose, ubugingo bwawe bwose n'imbaraga zawe zose n'ubwenge bwawe bwose. Kubera ko hari ibyo Imana yadukoreye, hari ibyo Imana idukorera, hari n'ibindi kidukorera, hari n'ibindi izadukorera. Ni ukuvuga ngo ubuzima bwa Kristo, ubuzima bw'umukristo bwose bugomba kuba bwubatse mu buryo bwo gushima, bugomba kuba bwubatse mu buryo bwo guhimbaza Imana. Kubera ko ni ukuvuga ngo ushobora kuba ubuze iki kintu cyo gukundisha Uwiteka umutima wawe wose ndetse n'ubugingo bwawe bwose n'imbaraga zawe zose n'ubwenge bwawe bwose. Ibi byose bigomba kuba biri mu mutima wawe, ndetse ukabikusaniriza hamwe ukabasha kubaha Uwiteka. Ari umutima wawe kubitekereza no kubikunda wose, ndetse n'ubugingo bwawe bwose n'imbaraga zawe zose
n'ubwenge bwawe bwose kandi n'ibyo utunze byose, byose biragomba kuramya Imana, bigahimbaza Imana. Umuryango wawe, abana bawe, ibyo byose Imana yaguhaye, ugomba gufata umwanya kugira ngo mubashe kuramya Imana. Bano bantu birashoboka ko bari babuze umutima wo kubikora, ntibabyitaho, babibona nk'ibisanzwe. Hari abantu bakorerwa ibitangaza rwose ntibabashe kumenya ko ari ibitangaza bakorewe. No mu itorero hirya no hino hose ubasangamo. Burya turagomba no kumenya imigisha Imana iduha, tukamenya n'ibitangaza Imana idukorera. Noneho hari abantu benshi badasobanukirwa, batazi gushima icyo ari cyo. Abo barahari bataragera ku ntambwe yo gushima. Birashoboka bano kuba bataragera ku ntambwe yo gushima, naryo ni irindi somo tugomba gutanga mu bo tuyobora, mu duhora imbere, tukabateza intambwe, tukabigisha intambwe yo gushima ndetse ijyanye no kunyurwa, kuko ntushobora gushima utaranyurwa. Kunyurwa bikuzanira gushima. Ni ukuvuga ngo rero ijambo gushima ni ijambo rikomeye cyane. Kandi kuki wakibaza impamvu Yesu yabajije bariya 9 basige kuki batagarutse gushima? Nuko ari ngombwa. Kuki yabakurikiranye akabaza baza se ko namwakora ibitangaza muri abantu 10 none umwe akaba ari we nabonye? Nuko ni ngombwa. Ubuzima bwacu bugomba kuba ubuzima bushima iteka ryose. Ubuzima bwacu muri Yesu Kristo bugomba kuba ubuzima bushima umwanya ku wundi, kubera ko buri munsi ibitangaza birakoreka, buri mwanya ibitangaza birakoreka. Yesu rero nuko yabibajije byari ngombwa, kuko icyo basabye bagikorewe, kandi bari bafite ikibazo. Icyo kibazo cyakemutse, bongera kubona Yesu mu buzima bushya, bongera kubona Yesu mu buzima bugomba guhimbaza Imana, kuko bari bamubonye mu buzima bugomba guhimbaza Imana. Inyuma y'uko ikibazo kirangiye ni ugushima. Kandi ngo buri gitangaza cyose kigendana n'igishimo, buri gitangaza cyose kigendana no gushima. Buri gitangaza cyose ukorewe uragomba gushima, kuko ubuzima bwacu bugomba kuba ari ubuzima bushima. Ubuzima bwacu bugomba kuba ari ubuzima buhimbaza Imana. Ni nayo mpamvu Yesu yabajije bano bantu 10, abonye umuntu umwe ugarutse gushima. Turagomba gushima Imana. Rero ni ukuvuga ngo no mu rusengero, mu matorero atandukanye, mu matorero tuyoboye, harimo abantu bataratera intambwe yo gushima. Abo wakibaza ngo bazabigeraho bite? Bazabimenya bite? Turagomba kubasobanurira kugira ngo batere intambwe yo gushima, bamenye ko ibitangaza buri munsi, ibitangaza bikoreka. Niyo mpamvu ubuzima bwacu bugomba kuba ari ubuzima bushima. Kandi gushima Imana tubonye ko ni ngombwa, kandi mu buzima bwa buri munsi gushima Imana ni ngombwa, kubera ko niba ibitangaza birakoreka, Imana yacu iracyakora ibitangaza mu buryo butandukanye, kandi twese dukorerwa ibitangaza mu buryo butandukanye, kandi buri muntu wese agira ishimwe ritandukanye n'uryundi. Buri muntu wese akorerwa igitangaza mu buryo butandukanye n'ubwa mugenzi we. Niyo mpamvu n'uburyo dushima buba butandukanye, ariko twese turagomba gushima Imana. Tugomba kubaho mu buzima bushima Imana. Gushima Imana ni ngombwa. Niyo mpamvu turagomba gukunda Uwiteka Imana yacu mu byo dutunze byose, mu bwenge yaduhaye, mu butunzi yaduhaye. Aho twaba turi hose, gushima Imana ni ngombwa. Twaba turimo tugenda, gushima Imana ni ngombwa. Waba uri mu bucuruzi ni ngombwa, waba uri muri business runaka, gushima Imana ni ngombwa. Ahantu hariho hose waba uri, gushima Imana ni ngombwa. Niyo mpamvu rero ubuzima bwacu bugomba kuba ari ubuzima buhimbaza Imana. Ubuzima bwacu bugomba kuba ari ubuzima bushima Imana. Ubuzima bwacu bugomba kuba ari ubuzima buri muri Kristo Yesu kandi buhimbaza Imana. Niyo mpamvu gushima Imana ku by'Imana yadukoreye ni igitangaza gikomeye, kubera ko ntago aba bantu bari bafite ikibazo. Bigaragara ko bari bafite ikibazo, kandi ikibazo cyabo cyarashubijwe. Yesu akimara kubatega amatwi, akimara kubumva, arababwira ati mugende mwiyereke umutambyi. Ubwo cyari cyanakemutse, ikibazo cyari cyashubijwe. Ariko ntabwo bose bagiye kwiyerekana mu buryo bwo gutambutsa amashimwe, ntabwo bayagaragaye. No mu buzima busanzwe abantu babona ibitangaza mu buryo butandukanye, abantu bakira indwara mu buryo butandukanye, abantu Imana ibakorera ibitangaza mu buryo butandukanye. Abafite ibibazo by'amadeni bamaze igihe kirekire barahize imihigo, Imana ikabakemura icyo kibazo, ariko ntibibuke inyuma ngo basubize amaso inyuma, basubire gushima. Hari ibyo abantu batura mu kanwa kabo, bavuga ngo ibi nitubona bivuyeho, tukabona izi ntambara zirarangiye, tukabona tubonye kuba, tukabona uburwayi burarangiye,
icyo gihe akanwa katuye iryo jambo n'ubundi igitangaza kigakoreka, n'ubundi nyuma yaho turagomba gushima kubera ko ibyo wasabye byashubijwe. Niyo mpamvu ubuzima bwacu bene data buragomba kuba ari ubuzima buhimbaza Imana, kandi ubuzima busubiza amaso inyuma bukabona ko ibitangaza byakoretse. N'aba bantu nicyo kintu bari babuze, bari babuze gutera intambwe, bari babuze intambwe yo gushima, bari babuze intambwe yo kumenya ko bakorewe igitangaza. Niyo mpamvu turagomba kuba mu buzima bw'iteka dushima buri munsi. Bene data, muri uyu mwanya twumvise ijambo ry'Imana. Imana itugirire neza. Muri uyu mwanya tubonye ko gushima Imana ni ngombwa, tubonye ko gushima Imana ari igitangaza gikomeye. Nibyo rero basangiza muri iri jambo kugira ngo tumenye ko tugomba gushima mu buzima bw'iteka ryose. Imana turagushimye, Imana turakubashye, tugushimira neza n'urukundo, tugushimira imbabazi zawe, tugushimira kurinda kwawe gukomeye. Twumvise ijambo duhaye, uyu mwanya utugirire neza, umwanya utwiteho kandi dufashe tubeho mu buzima bushima iteka ryose. Dusabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen.